Vision Agri Business Farm Limited ni company yavutse hagana mu mwaka wa 2008 ikaba ikora mu murenge wa Byumba akarere ka Gicumbi ho mu ntara y'Amajyaruguru mu ntego nkuru ya Vaf Ltd igamije guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi bya kijyambere igitekerezo cyaturutse nari nsanzwe nkora ubworozi busanzwe ubworozi bw'inkoko zitanga amagi n'inkoko zitanga inyama nahagana muri 2009 nahere ku ngurube 5 zihaka nari naguze mu kigo gikora ubworozi bw'ingurube cya Kisaro ariko nyuma uko nifuza gukora ubw'umwuga ntangira gutumiza intanga ndetse ngera nubwo nizanira amatungo yanjye bwite y'icyororo cyuzuye cyo twita pure breed nzishaka iburayi ndazizana Vaf Ltd ifite abakozi bahoraho bari mu muyobozi mukuru wayo bwana Shirimpumu Jean Claude ifite manager harushinzwe ibikorwa rusange igira kandi veterineri n'umunyababanga uhoraho ndetse n'abakozi bashinzwe kwita ku isuku no kugaburira amatungo mu mitangire myiza ya serivisi Vaf Ltd itanga amahugurwa ku bantu bose baza bayigana akaba ari mu rwego rwo kubasangiza amakuru n'inyigisho zatuma nabo barushaho kumenya no gukora ubuhinzi n'ubworozi bya kijyambere haba nijoro haba kumanywa ndakora nabaza batugana bose shobora no kubasobanurira neza nkwize kaminuza kandi ntarayize benshi bahaza usanga baturuka imihanda yose haba imbere mu gihugu muri Afrika no mu bihugu byo mu mpera z'isi ibigo byinshi byabi bya leta ONG za kaminuza zitandukanye abikorera ndetse n'abaturage nabo babona ayo mahirwe yo kwakura ubumenyi mu guhanga no gukora imishinga ikiriritse ibyara inyungu kugira ngo barusheho kubona icyororo ni umushinga bigaragara ko udufitiye akamaro ku bantu benshi ari njye ubwanjye ari abahakora ara abaza badusanze bahavana ubumenyi ku buryo bafitiye akamaro ushaka kumenya kwiga no gusobanukirwa n'ubworozi bw'ingurube gana Vaf Ltd afite inzobere kuri iryo tungo by'umwihariko Vaf Ltd ikora ubworozi bw'amatungo magufi y'ingurube zitanga icyororo cy'ubwoko bwiza bagira amoko abiri y'ingurube kandi akunzwe cyane ku isoko kubera uburyo yororoka hari ubwoko bwa Landras ingurube zikunze kuba ndende mu gihagararo no mu murambararo Urabona ko urenze metero ebyiri urabibona wirebye koko ni ingurube nziza ikurarebera haka ibimeze neza ifite imbaraga kandi byari gatatu hari n'ubwoko bwa Pietre ingurube zikunze kubyibuha cyane amabuno ariko zikarangwa no kuba ngufi mu gihagararo zose zirororoka ndetse zigatanga inyama z'umutsi ziryoha cyane iyo ugeze ku ifunguro yaryo nyeka ko kuhava bitoroshye izi rero ni ingurube za Pietre zuzuye 100% zavutse nyina cyangwa se ni Pietre ku buryo turazizi neza ubuzi ni ingurube z'icyororo tuzatanga icyororo cya Pietre izi na zero ni za Landras urabona hariya twebwe hano tugenda tuzivukisha dukurikije icyo twifuza ubundi rero ko ingana gutyo witeruye ifite nko mu biro hafi 40 iyi ngigi isekurumire hano y'igicoka bita tuyambika iherena twahuza amaraso ya Landras na Pietre zifite 50% bya Landras na 50% bya Pietre urabona uko zikura vuba ku mezi atatu akenshi muzajya muri wenda nk'iyi Pietre urabona iyi yabyaye abana benshi kwa ko ifite amaraso ya Landras ariko uzarebe ushaka kugibukandagira cyangwa utarebye neza mu gihe Landras yo ibwitaho cyane yabwitaho no kujya uzajya gukurira n'igiye konsa kugira ngo ujye kuryamira abanzi kamenya aho turi twose ariko Pietre ushaka kwiryamira kwibonye iziba zimaze kubyara zigira ibiraro byazo kimwe n'utwana twazo tukubakirwa za berso zirimo isaso idufasha kubona ubushyuhe buhagije kugira ngo zikure neza hari ahantu inguru biba ariko hakaba n'akandi kazu gato twita berso utwana dushobora kujyamo tukaruhukiramo tugahananye n'amahoro iyo zacutse dufata nyina nyina niyibanze ikavamo noneho utu twana tukaba tumenyera hano tukazahava tujya muri nasari cyangwa hariya ducukishiriza ubyaye rero utwana 12 tudufite umunsi umwe ubutu twagize umunsi umwe ingurube ihaka amezi atatu ibyumweru bitatu n'iminsi itatu nk'ingwe urabona irengeje ibiro 200 kandi nibwo ibyaye bwa mbere ikintu rero umworozi akora ni ukuyishakira ibiryo gusa akayigaburira ikamera neza mu myororokere y'ingurube two abana iyo bavutse ikintu tubakorera ku minsi ibiri cyangwa itatu ni ukubakata amenyo no kubakingira akamaro ko gukata amenyo ni ukugira ngo mu gihe zirimo konka zicuranywa kugira ngo
zidakomeretsa nyina aka kabiri ni giye nazo ziba zirimo gukina nkuko muri kuzireba gucya zishobora kugenda zikomeretsanya zifite amenyo urukingo iyo abana bavutse na karansi baba bafite tukabatera urushinge rwa feri kugira ngo babana bakomere muri vafu mu bwoko bw'ingurube bafite harimo impfizi ku buryo izizikomokaho zose ziba zifite amaraso atanga ubwoko bugezweho aroni ingurube urasanga zifite hagati y'amezi atandatu n'amezi umunani tubafite impfizi zatoranijwe iyi ngurube rero nk'uko wayibonye ingurube ya randrasi urabona ko yakuze igize imyaka itatu ivutse twayivanye mu gihugu cy'Ububiligi yaduhaye icyororo wagiye ureba izikomoka uko zingana kandi urabona ko yakuze urabona ko irengeje ibiro hafi 500 mu myororokere y'ingurube zo muri vafu bagira igihe cyo kwimya izarinze iyo ugiye kubangurira icya mbere nta mfizi iva mu kiraro cyayo ishashi niyo igomba kuva mu kiraro cyayo igasanga impfizi Nyuma yo gukomeza kwishakamo ibisubizo no kwigira Vaf Ltd ni ikigo gikunze kuba intangarugero kubera uruhare kigira no guteza imbere umuryango nyarwanda no kuzamura imibereho myiza ya rubanda nyamwinshi. Ni umushinga umaze gutera imbere kandi umfitiye akamaro ariko ukagera n'akamaro benshi baza batugana ari abashaka korora ari abashaka izo kurya n'abashaka ubumenyi nk'uko wagiye ubibona. Ku buryo butandukanye tugira abadusura tugira abaza kwihugura tugira abo dusura tworoje bamaze kugira nabo umubare munini cyane kuko mu myaka icumi tumaze koroza abantu benshi icy'ingenzi abozi bagomba kumenya nuko ingurube ari itungo rirya ibiryo bike riribyaza umusaruro rigakura neza abantu benshi rimwe na rimwe ntibazi kwivangira ibiryo niyo mpamvu rimwe twiyambaza gukoresha ibiryo by'inganda Buri ngurube igira iherena riyiranga kimwe n'ifishi yayo igaragaraho amakuru yose ya ngombwa akenerwa buri munsi ni ukuvuga ngo iriho amakuru atugaragariza iyo ngurube iherena ryayo igihe yimiye impfizi yayimije ndetse na hano tukareba amatariki yagiye ku mpfizi kuko icyo gihe niyo azatugaragariza igihe izabyarira kugira ngo Vaf Ltd ishobore kugera ku ntego zayo No kubwoko bwiza bw'ingurube zikunzwe cyane na bose umuyobozi wayo yashoboye kugenda agira ingendo zitandukanye haba mu Rwanda cyane cyane no mu bihugu by'amahanga twavuga nko mu gihugu cy'Ububiligi Belgique no mu Buholandi Pays-Bas n'ahandi ingurube ishobora kuba ahantu hashyuha budufite aborozi Nyagatare za Rusizi za Bugesera ariko tukagira n'aborozi mu majyaruguru kandi zikwakonda niba ishobora kuba ahantu hose ikiba gikurikiyeho n'umworozi uburyo ayifata Muri Vaf baratwereka uburyo bwiza bita kuri iryo tungo. Iyo uhageze ugasanga mu kiraro niheruka kwituma niheruka kuganga icyo gihe ukora iki urayisohora hanze igakora muvuma. Ingurube ni itungo benshi bibwira ko ritagira isuku nyamara rize ubwenge. Akenshi zimenya aho zirira, aho zirara ndetse naho zituma. Aho twagiye tugera hose uragenda ureba ahantu ingurube ita umwanda ntabwo ariho iryama. Icya kabiri ingurube irya bikeye n'izi zose mwagiye mureba ingurube tuyiba irya byinshi hano n'irya ibiro bitatu by'ibiryo ku munsi ni ukuvuga ngo kimwe n'igice mu gitondo ikindi kimwe n'igice nimugoroba usibye uwayibangamira ariko iramara nibura kuva saa mbiri iriye kongera kugera hafi saa kumi n'imwe irya iratuje icyo gituma zikura neza zigakura vuba vuba ibyo rero bijyana no kugendana n'igihe aho bakomeje kubaka ibiraro bigezweho ikintu cya mbere cy'ingenzi igomba kuba isakariye neza hatava hasi hakomeye kubaka ibiha umutekano ku buryo yumva ko ifite umutekano ubundi ukareba ku cyerekezo ikintu cyitwa umuyaga umuyaga ni ukuwitondera cyane kuko hajemo umuyaga mwinshi ni bibi ariko nanone nta muyaga ugeramo ngo ihumeke nabyo ntabwo ari byiza ibyo rero bijyana no kugendana n'igihe aho bakomeje kubaka ibiraro bigezweho kubera ko banakora ubuhinzi bwa kijyambere ifumbire y'ingurube ni imwe mu zikungahaye mu gutanga umusaruro uhagije haba ku bihingwa bikunze guhingwa muri utwo duce birimo ingano ibishyimbo bishingirirwa ibirayi ibigori dore ko no muri utwo duce tw'akarere ka Gicumbi ari mu misozi miremire bakaba bakunze guhinga mu materasi y'indinganire aho rero usanga n'abaturage bagana Vaf kwakura iyo fumbire y'umwimerere bagira imfashanyigisho zabo zihagije kimwe n'iz'abafatanyabikorwa barimo Minagri Lab n'ibindi bigo harimo ibyiza byinshi ku buryo umworozi aba agomba kugatunga iyi ngurube yo mu bwoko bwa Rajwite tukayerekana
tukavuga ingurube ya Randras, ingurube za Pietre, kandi zituvuga murabona nizo mu kiraro cyacu. Nk'aka kadepuriya gakubiyemo ibikorwa by'ingenzi bya Vision Agribusiness. Mu bikorwa by'indashyikirwa, Vaf Ltd igenda yitabiri muri kabikorwa n'imurikagurisha atandukanye, cyane cyane imbere mu gihugu, aho bakomeza gutindira ibikombe n'imidari ku rwego rw'igihugu. Be happy and contented. I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in. Iki ni igikombe twafashe uyu mwaka mu imurikagurisha ry'abahinzi n'aborozi ribera ku Murindi ku nshuro ya 14. Inshuro ya 13 nitwe n'ubundi twakegukanye, bihora bibona. Ku nshuro ya 9 n'ubundi tugifite, urabibona, n'ibindi twagiye tubona. Iyi midari twayibonye mu buryo bubiri butandukanye. Uburyo bwa mbere, hari aborozi babikora ku buryo bw'umwuga. Hari umwana dufite tera inkunga uko ayitsindiye, urumva ni Vaf yabaga yamufashije. Mu ntumbero yayo harimo gukomeza gukora bya kinyamwuga, aho bafite ubushobozi bwo korora ingurube zigera ku 1500, gutanga serivisi nziza ndetse no guha inama n'amahugurwa ku bantu bose bashaka gukora ubuhinzi n'ubworozi bifite icyerekezo. Mu by'ukuri, ubukene bw'akarande si isezerano, gukirigita ifaranga birashoboka. Vaf rero yaragikemuye, aho benshi yababereye ibisubizo. Ko mu byo duteganya nk'uko bakunze kubimbaza, turifuza kongera umubare w'amatungo tworoye, kuzana amatungo mashya, ubwoko bushya bwatuma tuzamura umusaruro, gushyiraho ikigo gitera intanga ku buryo dushobora gufata intanga tukitera intanga tugaha n'abaturanyi n'abandi borozi bifuza kuba bakora bakenera izo ntanga, ndetse no gukomeza ibikorwa bijyanye n'amahugurwa. Dufitanye umubano n'ibigo by'amashuri makuru, cyane cyane Université y'u Rwanda ndetse n'ishuri rikuru rya Byumba UTAB, aho abana bashobora kuza bakimenyereza abari mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, ariko natwe ubwacu tugatera intambwe. Nk'ubu tumaze imyaka igera kuri 3 duhemba umwana wagize amanota kurusha abandi igihe basoza umwaka mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, tukamuhemba tugira ngo tubashishikarize, tubereke ko uyu mwuga w'ubuhinzi n'ubworozi ushobora guteza imbere umuntu uwukoze. Ndashimira cyane ubuyobozi, haba mu guteza imbere ubworozi bwacu turakorana, ndabashimira cyane. Ubukene bw'akaranda si isezerano, umurage w'ubugwari ntugira inyitaho, waba muzima yakamirwa n'amaboko, agatarama mu bandi bagahuza imihigo.